tubana henshi kandi namwe mwakoze kwitwara neza. Hanyuma turi kumwe n'abashitsi batandukanye nk'uko byarana. Uru rusaku njyewe bijya binanira kuvuga undi muntu ayavuga ko muteza akavuyanga. Hanyuma nari babwiye ko turi kumwe n'abashitsi. Buri gihe muhora mwumva ngo Maka Foundation muze muyumva, mwamwumvaga noneho yiziye na timu bari kumwe, muraza kumubona hano, araza kubasuhuza kandi ndabizi yuko hari n'ibihembo yateganirije aya makipe yahuye kuri uyu munsi yakinye. Siko bimeze? Icyo dushaka rero, turashaka kugira ngo bari kumwe n'umutoza Manudi muramubona ndetse na kipe indi bari kumwe, turashaka kugira ngo mutuze mwumve ijambo rya Maka. Hari recommendation mushobora kumuha, hari kisha zakora hano, ntabwo ari wowe wagiye wenyine hanze kugira ngo agire ibyo akora hano, ariko abo tubona ni bangahe. Ubuse ko bandi mwana mushimira ngo mumuha abashobozi. Ayo mashi ni makeya cyane. Abafana bose n'abantu. Hanyuma rero kugira ngo tudatinda muri byinshi, reka nakire Maka yakwigira hino akaganira.
agatoki hejuru. Ndakeka abantu hano bose baranzi kuko hano ni mu rugo sibyo, kandi nta muntu ujya wirengagiza iwabo. So ntabwo ntibutinde hano, mu kanya tugiye guhita tujya ahandi hantu bitewe n'ibikorwa. Foundation yacu hano ibyo ikora ni byinshi, ntabwo ari njye njyenyine, utazumva ngo ni izina ryanjye, si njye njyenyine, nabano n'abandi bagenzi banjye ndetse bagiye, ariko ni bano bari hano. So hari benshi batekereza ngo ati umuntu ugiye hari hakurya baragenda akirengagiza. Nta muntu ujya wirengagiza, ahubwo uti uwirengagiza mukayifuta ko yirengagije ntabwo maze impamvu. Gusa njyewe ni njyewe uri hano uyu munsi, ni mugenzi wawe mukanya, nuko twatinze hano mba naje gukina, ariko ntabwo nari gutaka ngo atariho nabibonye. So ariko nyine mani ndishimye byatari kuba ndi hano uyu munsi, kandi sinzi ngo mwebwe mubibona gute, ariko ngiyemo numva nyiri hano n'ubundi kuvuga wenda umubiri ntabwo ndi hano, ariko ibikorwa dufatanye na bagenzi banjye, ibyo tuzakora ku muntu wese uzaba ukiri hano, ndizera ko azabona ibyo bikorwa tuzaguma gukora, sibyo? So ari ugukina, ari ibyo kwa muganga, ari ibyo ku mashuri, ari ibyo kurya ku bantu wenda batabashije kubibona, twese tuba tubikeneye, ariko ntabwo tubikeneye mu buryo bungana. So hari ubikeneye cyane kunduta, hari n'ubikeneye